tubaye ikaze makuru yacu y'imikino. Twizere ko mumeze neza cyane, twizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza mu bice bigiye bitandukanye muherereyemo. Abantu mudukurikira muherereye amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba n'umujyi wa Kigali, mwese ndizere ko mumeze neza cyane kandi mukomeje kugenda mugubwa neza. Abadukurikira muri hanze y'u Rwanda namwe ntaho twabarenze ngo twizere ko mumeze neza cyane kandi mukomeje kugenda mugubwa neza. By'umwihariko abafana b'ikipe ya Perezida nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu, ni muze muduhe umwanya twerekezaho bita Ishyorongi, turebe ngo imyitozo y'ikipe ya Perezida yagaragaje iyihe shusho. Ese nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu ibyayo bimeze bite? Cyo nakubwira, reba iki kiganiro kugeza kirangiye urabasha kugenda usobanukirwa amwe mu makuru utarusobanukiwe muri nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. By'umwihariko uyu Rutahizamu w'ikipe ya Perezida rwose ugomba kwikina nimero 9 igororotse igenda nk'isasu, bamwita William Mertogi. Uyu Rutahizamu ni ibindi ndaje ibyo tubigarukeho ku munsi w'ejo. Bagenzi be barume baravuga bati rwose uyu mukinnyi ntasanzwe, uyu mukinnyi rwose ashobora kuzagira byinshi afasha ikipe ya Perezida nyuma y'uko umwitozo umwe gusa yabigaragarije rwose, bagatinyamo bakavuga bati rwose ahangaha dushobora kuba twarahashye neza rwose nk'uko byagaragaye. Umutoza se yabivuze iki? Ese abakinnyi bamwe na bamwe bavuga iki kuri Rutahizamu? Ese bamubonye gute? Ese atandukaniye hehe n'abandi bose ikipe ya Perezida yagiye isinyisha? Ibyo byose nibyo tujye kureba. Duha akanya kawe twerekeze Ishyorongi ku myitozo y'ikipe ya Perezida, turebe uburyo ibintu bimeze, ugenda usobanukirwa za ndani. Icyo bita za ndani rwose ahangaha turazihumeka cyane. Icyo bita za ndani, ya makuru azira ibihuha nyine, ibintu bikagenda neza cyane. Ntabatinde rero wenda kugira ngo bitaza kurambirana cyane, ndagira ngo twiganire kuri Rutahizamu w'ikipe ya Perezida, bamwita William Mertogi. Rutahizamu w'umunyakote d'Ivoire, umwe mu bakinnyi rwose nabonye warasta cyane rwose, umwe mu bakinnyi akantu katunguye abantu benshi rwose, ari akabolo akinana yambaye mu ijosi kariho ishusho ya Bikira Mariya rwose. Sinzi wenda mwe mwarabyitegereje neza cyane. Uyu Rutahizamu rwose ni umwe mu bakinnyi bakubwira bati ngewe umupira ndawuzi cyane kandi nje gukora icyo bita itandukaniro. Aganira n'itangazamakuru rwose, nubwo wenda bitagiye hanze kuko ubuyobozi bw'ikipe ya Perezida bwese butangaza busaba abanyamakuru ko batashyira hanze ibyo biganiro bagiranye n'uyu Rutahizamu, kuko abanyamakuru bamubajije bimwe mu bibazo bigiye bitandukanye. Wenda nubwo abari bahari ibyo bamubajije barabyibuka, ariko abatari bahari namwe ngomba kubibasangiza kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Baramubajije bati se avuga igifaransa cyiza cyane, cyiza kigororotse cyane. Baramubaza bati se ni iyihe mpamvu se cyangwa se ni ikihe kintu cyatumye wiyumvamo kuba waza muri shampiyona y'u Rwanda, kandi tuzi ko bamwe mu bakinnyi bakomeye cyane bari ku rwego rwo kuba bakina ikipe y'igihugu nka Cote d'Ivoire batapfa kwemera kuza muri shampiyona. Aravuga ati rwose njye ni umukinnyi ukomeye. Hari n'ibihe ababwira n'ibihembo yagiye atwara muri iyi sezo ishize, ababwira ko ikipe ya Perezida yamuganirije kandi abibutsa ko ari umukozi, aho abonye ikimutunga cyamutungira n'umuryango rwose nta kabuza. Yongeraho ati rwose niyo baba bawukinira munsi y'itaka rwose naho najyayo, kuko icyambere macaka n'amafaranga kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Barongera baramubaza bati ese ikipe ya Perezida barakuguza amafaranga angana iki? Ese uzajya uhembwa amafaranga angana iki? Ibyo yanga kugira icyo abivugaho. Aravuga ati ibyo ngibyo ni ibanga ryanjye n'abansinyishije, icyo ngenje kubagaragariza kitari ibanga no gutanga umusaruro. Abafana b'ikipe ya Perezida rwose abasaba ko bamwe bamuba inyuma, ariko uyu Rutahizamu rwose ku myitozo y'ejo wenda tuyigarutseho gato kugira ngo mubashe kugenda mumenya se ishusho yagaragaje mu myitozo ubundi bimeze bite.